ni ikipe ifite icyicaro mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Rubavu mu mujyi wa Gisenyi muri metero nk'ijana uvuye ku kiyaga cya Kivu. Ni ikipe yavutse muri 2005 itangira gukora neza muri 2009 bivuye ku bitekerezo by'abagabo babiri bakunda umukino w'amagare ari nabo bayitoza uyu munsi, Semama Felix na Munyankindi Benoit. Ni ikipe yamamaye cyane mu Rwanda mu mukino w'amagare kuko niyo kipe ifite umubare munini w'abakinnyi kandi higanjemo abahanga barimo barambye mu mukino ndetse n'abarimo kuzamuka neza. Niyo kipe yakomotsemo umukinnyi uheruka kwegukana Tour du Rwanda 2015 Uwonizengimana Jean Bosco, byanahesheje kubengukwa n'amahanga ni ukwerekeza mu Budage gukinira ikipe ya Bike Aid nk'uwabigize umwuga, akaba ari nayo azakinira muri Tour du Rwanda y'uyu mwaka. Kimwe n'andi makipe azahagararira u Rwanda muri Tour du Rwanda uyu mwaka, Benediction Club nayo irimo kwitoza mu kigo cy'imyitozo y'umukino w'amagare mu Kinigi mu karere ka Musanze. Patrick Byukusenge wegukanye umwanya wa gatatu muri Tour du Rwanda iheruka, akaba na kapiteni wa Benediction, n'umwe mu bagize iyo kipe. Harimo kandi Mugisha Samuel, Karegeya Jeremy, Ruberwa Jean na Nizeyimana Alexis. Si ukwitoza gusa kuko ni naho bimukiye muri iki gihe bitegura iryo rushanwa rizatangira ku cyumweru. Ni ikigo kinini kandi cyisanzuye mu mahumbezi y'umunsi y'ibirunga, bakaba ariho bibera. Bakahasohoka gusa ari uko bicaye ku igare bagiye mu myitozo mu byerekezo bitandukanye by'imihanda ikikije akarere ka Musanze. Kapiteni wayo Patrick Byukusenge avuga ko bitaweho kandi bumva bamerewe neza mbere y'uko binjira mu irushanwa. Hano muri kamu nta kibazo batwitayeho, nta kibazo, nta kintu na kimwe tubura, turukurya tukitoza buri kimwe cyose, mbese batwitayeho nta kibazo. Mu gihe buri minsi 2 n'amasaha make yanga isiganwa bamaze iminsi bitegura ritangire, Benoit Munyankindi umutoza wa Benediction Club wungirije avuga ko ibyo bagombaga gukora mu myitozo byose babirangije. Ya ikipe ubungubu iri tayari, imyitozo twarayikoze, ubungubu ndabona aho tugeze, turimo turambura amaguru kugira ngo ejo bundi ku cyumweru nyine tujye mu muhanda. Nubwo abakinnyi batatu muri batanu bagize Benediction Club ari ubwa mbere bazaba bagiye gukina Tour du Rwanda, umutoza Munyankindi avuga ko bitazababuza kwitwara neza. Nubwo nabwo ari bashya bagiye gukina Tour du Rwanda bwa mbere, nabo ntago boroshye. Urabona nka Mugisha Samuel, Mugisha ni umwana ukomeye, ubona ko nawe ari kuzamuka kandi aracyari mutoya ku myaka ya 19. Gukina Tour du Rwanda ni amahirwe. Ubushize impamvu atayikenye ntagaruka ko atarakomeye, ahubwo ni uko ataranyujuje imyaka. Ubu rero kuba iyo imyaka yaruzuye agiye gukina Tour du Rwanda ni amahirwe kuri we kugira ngo noneho akine. Ariko by'umwihariko dufite umukinnyi ukomeye n'ubundi Patrick nawe arakomeye, n'uwo muri Tour du Rwanda y'ubushize uruzi ko yarangije ku mwanya mwiza, bishobora kumuha icyizere. Burya kurangiza ku mwanya wa gatatu biguha icyizere ko noneho ushobora kuba wakina ukitwara neza. Ndizera ko abanyarwanda haba bazamuka hatambika cyane cyane nk'amanuka, abanyarwanda nta kibazo kabisa kuba baha barahamenyeye henshi nko muri za Rusizi twagiyeyo twarahabonye, ndumva nta kibazo. Mugisha Samuel umwana wo ku Mukamira ufite imyaka 19 inzozi yagize akiri muto zabaye impamo kuko bwa mbere agiye gukina Tour du Rwanda, kandi intego ye ngo ni ukudatenguha bamugiriye icyizere. Mbere na mbere ni ugushimira Imana, abizi buri muntu wese aba abyifuza ukanabyumva bikagushimisha. Icyizere bangiriye muri njye byaranshimishije, ariko nkumva ko hari ibyo nzabereka, ibyo bambonyemo ngomba kubibereka. Imana nimfasha nkakina ndi muzima. Nubwo Tour du Rwanda y'umwaka ikomeye, Munyankindi avuga ko afite icyizere ku ikipe ye ifite abakinnyi bakomeye bashobora gutwara Tour du Rwanda. Patrick ni umukinnyi nakubwiye ngo arangije ku mwanya wa gatatu. Kuba yararangije ku mwanya wa gatatu biramuha kandi mu myitozo ni umwe mu bakinnyi bakomeye. Ubona rwose urabibona ko ntabwo yigeze ataforme, ni umukinnyi umeze neza. Gutwara maillot jaune rwose ni ibintu bishoboka. Ikindi ni undi umukinnyi nawe ushobora kubatungura. Buriya Mugisha nawe ashobora gutungurana. Ku bakinnyi bakiri bato nka Mugisha mu irushanwa rikomeye nka Tour du Rwanda baba bafite intego yo kubaka izina. Mugisha ngo tariki 18 Ugushyingo ubwo bazanyira wabo ku Mukamira ngo bamwitege. Njyewe ubundi ahantu hazamuka ntaguhangora, cyane cyane nka etape ya Muhanga Musanze ndakeka ko
nzigaragaza ndakora uko nshoboye nanjye mbikore. Abakinnyi ba Benediction bazi neza ko Tour du Rwanda y'umwaka izabikaze ariko bifitiye icyizere cyo kwiyegukana. Tour du Rwanda y'umwaka izabikomeye ariko nyine ndumva nta kibazo kabisa. Abanyarwanda ikintu nababwira, iyi Tour du Rwanda irakomeye ariko tuzakora uko dushoboye tuzayitwara. Kimwe n'andi makipe abiri azahagararira igihugu muri Tour du Rwanda y'umwaka, uyu munsi wa kane ni umunsi wa nyuma Benediction yakoze imyitozo iri mu kigo cy'imyitozo cya Musanze, kuko ku wa gatanu bazerekeza mu mujyi wa Kigali mu rwego rwo kumenyera umwuka waho, kuko ari naho bazatangirira irushanwa basiganwa n'isaha ibyo bita prologue ku cyumweru.